Yanze gukamirwa abaforoma n'abaforomokazi ngo batayisomeza ibinini kuko hari itemeza igateza ikibazo mu nda. Iwacu tugira inka yitwa Ngabo, kandi Ngabo ikamirwa wamariye inzobe igataha ku mubiri. Kare mu gitondo Ngabo nagiye kwivuruganya, nsanga Ngabo ntikirya misiga yitunzwe n'urwamo rwo mu bajumba. Narayibeje ntiwarakajwe n'iki Ngabo ikamirwa wamariye ikamurinda kugumirwa. Ati nzira inkumi y'amabinga nyakunyagwa imwe cundi icanye imbinga ikarigata inzindaro kunda. Nihumura we Mariya nta mabinga, kirazira imfura kandi yarakunyoye irakumenya. Ati nzira umusore ushoboka mbere akuhira nyuma ntiyatwahirwa ntiyabigira twamutoje kirazira. Narayibaje n'ikindi wanga n'iki ngabikamirwa abakobwa ikabarinda guhera kose. Ati nzira gukamwa n'abaforomo n'abaforomokazi ejo mu gitondo batazasubiza ibinini zigahumana mu nda, mbese uri hehe wangeriwe? Nayiturira nyishyamba ry'amageregere, nyikubita inkoni ikomeza amahembe, nyishoka hasi ndi umusenyi hejuru ndi umusemburo. Nayijyanye hakurya y'uruzi ngo batayita igihunga musoro, nyishoka hasi ndi umusenyi hejuru ndi umusemburo. Iyo babanguriye itarinze igahakanya itinyanga gahato, abatayizingira kungura kandi kunganya amajana wa mutahira we. Dore inka ni nziza bajya kubyara, zirabona wananiwe ngarazisiga neza, abona washonje ngarazirakari. Zageze kuri midari dabagara ibishimba atore kino nkarazitera. Nazo zirakebuka ziramureba zigira ngo ni ihene yo ni imigondo. Zageze kuri Yozefu wo kwa Rutama turamera inyana ubwatsi nanjye nzaguhera abantu mwireze parayireba arayiseka. Agatsinda yabyukiye ku rugi ati dondore dondore, ati nyabura mu muhondo wazazi nasetse abana imyumbati yabaraje ku ijoro. Intwari rubibi rubereye ibirori ntore zibereye guhamiriza. Iramubwira tugira utubanga iwabo ndamugaya, naho ukunda ibanga ndamugana, naho wanga u Rwanda zibonera. Uwanga inka mureke bwacyo uzamutonda ku mubiri, ndi kumwe n'inka yanjye rwuhira ngabo ndatiriza iwanyu wamutahira. Erega icyaba inka cyanjyana, icyaba inka cyanjyana, erega icyaba imfizi narongora ishyamba. Bama inka we zirimo rwagiriza bigarama, iyo ni rwa mugabo y'isonga. Iyo niyo yasubiye rutagwabiza iminega imutsinda ku gisagara cya Ndarama, ruhimba na ruhimbarwa ku ruhembe rw'umuheto. Mama zirimo ruhogo ruhotoye mu rwimirizo rw'umurongo, zikaba imfizi y'ibihogo. Ngo ni ishyamba iracumitisha amatwi amahembe agakeba imanzi wa mutahira we. Ruti ruzi ko umugabo rwanzinga yanura yitwaza ruzindaza, n'abitoga yibaye ku rukara bitwara yibangukiye dahuri mu ijuru ya rukunga. Nkumbuye inyagaruzi niyamageragere yogeye nkamagaza amazi akazayigera mu nda. Na rutagenda mu kimena cy'impunzi inyana z'inkesha zihunga ababirigi muri cya cyango cya Rumanura. Ababirigi barazibona ndetse n'abazungu n'ababandi bangari bazikura mu muhanda. Wangeriwe. Erega gutunga inka bitera kwicara, gutunga imfizi bitera ubugabo. Etubereza mfizi ntukarara isumba, gicuba ntugacubangane, gicaniro cy'inka ntugakendere. Inzovu nyamunini nizo z'umugongo, kirazira kikaziririzwa. Mu bwatsi butoshye ntijya yamama, kirazira kikaziririzwa. Narababwiye ngo ururambye niruza nzazijyamo, inzazahurira kure, inzazitegera kure, inzazitegera rukingi, rukingira nk'imirizo rukazazirasanira, maze inka n'abashumba tugakiriraho. Ngo yanze gukamirwa mu rucaca ngo idacacirwa n'ibicici igacirwa. Ngo yanze gukamirwa abaforoma n'abaforomokazi ngo batayisomeza ibinini kuko hari itemeza igateza ikibazo mu nda. Yanze kurebwa n'abakecuru mu bireka ngo batayireba mwice bigasangura. Kandi unkundire dukunde ducutse wa mutahira, dore amasaha yadusanze. Data rero turareba tugacumura, twanavuga tugacumura, kandi n'amasaha yadusanze. Ariko hambere aho uwitwa Yesu yavukiye mu bashumba nuko yabakundaga cyane. Icyaha twageraga cyari ukonesha aho Yesu Kristo avukiye ahise kitubabarira. Kandi nkaba umugabo w'umugore wanjye ndetse n'umukwe w'amabukwe, nkunda inka kandi nanjye zirankunda. Zaranandihiye nimika ikara nimika ikaramu, niyo mpamvu wumva mvuga ntya mu ruhando rw'aba bagore. Kandi hari ibintu bine bikundana, burya inka zikunda inkuyu, iyi nayigendanye. Inyenyeri zikunda ikirere, Imana yarabikoze. Hanyuma rero burya abagabo nabo bakunda urubanza, ariko muri abo sindimo. Ariko icya kane twimakaje twahirwa kunda uwamariye. Nankundira murebe nanjye nkurebe nkurangamiye nza. Mubwira utagwabiza iminege nkuba zisa muhogo rwa mugabo nyerigire meze usanga izumika isasura imbeka mu mariza y'impete kitwa nyirazo rwose. Abatwara inyamusozi rwa murwa ko bagisibye cy'umutsindo maze abahazwaga na Muhazi bayivaho bazwa amasifa yaba abaho maze zirakomeza ziragenda zigeze Kibeho. Abari Ncoko n'Inyarushishi bose barimo bavuga dawe uri mu izina ryawe ry'ubahe baravuga ati reka dukomere amashyi y'inka natwe iratugobotse. Imihogo yari yagobotse bateraga amasengesho ijwi ntiryagera ku Mana. Nanjye kandi nzana mukara y'umugongo muremure abakecuru bo hirya bati iyo nka ntabwo ari ndende ndazana impakaburasi nsaga ntusi ngwaba indende yegera mu nda ariko nanjye nirata inkuyo wamfura.